Aburahamu agiye gutamba Isaka, Imana iramubuza. Ibyo wabisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose cyiswe Itangiriro, ku gice cyawo cya 20. Bagera ahantu Imana yamubwiye, Aburahamu yubaka igicaniro yararikaho za nkwi, aboha Isaka umuhungu we amurambika kuri cya gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko yenda wa mushyo ngo asogote umuhungu we. Marayika w'Uwiteka amuhamagara ari mu ijuru ati, Aburahamu. Aburahamu aritaba ati, Karame. Aramubwira ati, nukoze ukuboko kuri uwo muhungu, ntugire icyo umutwara, kuko umenye yuko wubaha Imana, kuko utanyimye umuhungu wawe w'ikinege. Aburahamu yubura amaso arareba, abona inyuma y'imfizi y'intama amahembe yayo afashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda yenda ya ntama ayitambamo igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we. Aburahamu yitaho hantu Yehova Yire, nk'uko bavugana bugingo n'ubu bati, ku musozi w'Uwiteka kizabonwa.